Cyakora cyangaha ntago yamenze mu rukuri. Cya bigori byanjye ndi kubona birimo birakura. Aha ndi mu nyungu. Dore izi hene ziba zatangiye kunshotorera imyaka. Rero ubu ngubu wazabona, wabona ari za cya kigabo cya hariya ruguru. Uze bana banjye mbayibanga. Kureba wa muhungu wanjye, twegere mu kabari, ndi kumva wumbuye n'agacupa. Y'ubuzima iryo banga rya gihanga. Uze bana banjye mbayibanga, mbayibanga y'ubuzima iryo banga rya gihanga. Kuri ka kantu ntako wandusha se? Yes, ahubwo wowe urusha ukuntu ariko. Namufashe yambiri. Uretse gato. Utubuto ntudukuremo. Nitwo tuzana ibifura. Se sha, ugiye kurutekera yuko mbona uri umwansiyera? Ahubwo ujya ucunga, dore abapolisi baba batumereye nabi, baduhiga impande n'impande. Nanjye mba mbareba, ntaho banca. Ko mbanza wararunyweye inshuro nyinshi. Ibi nibyo twakuriyemo. Siko mbona biri kukuzimana bundi viti zawe sha. Uretse gato, ikibiti cyari cyaratose. Ducunga hirya no hino, dore polisi ziba ziduhiga. Mbareba ko rutangiye guhumura n'atararunywa sha wa pepe, hano mwishyirireho. Bimeze bite? Iyi buri nayiguze yari yatose, ntabwo mwumva gufata neza. Uri kurwatsa cyane, ruzimyeho gake. Yes. Wari ukuye muri Uganda ariko? Yes, ndaje, mbereza, mbereza, reka, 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 reka. Uzi ko urunywa ukayiturira mani? Ngiye dukumva agaswi, reka, reka. Utangiye guseka karesa wa Reka. Ahubwo reka mbanze gupfishe kandi kabanze kurapire kubiririmba. Ye. Kabanze gukubita agasoke kemba afite gaswere. Uretse no kurureka sinanaruhemukira, ahubwo hakuru, ahubwo ntabwo ruteranya, ahubwo ruhuza ingegera. Have wikabora. Reka, reka. Ko mbona gatobotsera, reka mbanze nkwereho uwa nyuma agaswera. Yes. Aparitaje ndagaswe. Noneho imbuto zirakora uno munsi ose mani, kariya kantu kajyana furi cyane. Cyane agaswe, nanjye ndi mu biswinyo. Dore po. Nta kindi dukurikiza. Ni ukuyimwambu. N'ibikoni ndabyicariye sha, fata kimwe. Cyo hasi. Ese murambase. Cyo hasi, cyo vuba. Ese murambase. Shira hasi. Shira hasi. Ese murambase. Gasanga. Urambaza iki? Bacaranga. Ujyana ibyanjye. Bacaranga. Bacaranga. Bacaranga piye. Bacaranga. Reka reka. Ntabwo wengera wenyine. Ebura ntabwo wengera wenyine. Nura, nura, nura. Turagabana turinganize. Umva, tuba tutagana turinganize twese, ntawe wibyundi tuzanye. Se man, uransuriye. Cyeze gute? Dore nta kintu kumva kinuka hano se? Ese? Cyane muri iki gikarito. Reka, ubu yaba ari ikarito? Pfundura turebe. We, ahantu mu byaha ahantu hapfiriye igisimba. Nanjye ndi kubyumva. Birimo nanjye birimo biranukira bya byanje. Urajya cyara hasi, cyara hasi. Ibi ni iki mufite? Ibi ni iki mufite? Ni imari. Ngo ni imari? Ahantu siko numva hari ikintu kiri kwanuka, n'ibiki bihari? Mu byaha hapfiriye Ariko igisimba. sha, wasanga mwikoreye ikintu kidasanzwe. Hanze ndebe. Cara hasi, ikorere bino bintu. Imbwa yapfuye nani se? Niwe imbwa yapfuye? Ariko se ubwo Imbwa yapfuye. Ariko se ubwo Ikorere. Urumva nikorera? Ikorere. Ariko se ubwo urumva koko nikorera? Ikorere, ndakujyana kusa ni wowe. Ariko se ubwo umva mwana. Imbwa yapfuye, ikorere, ikorere tugende. Imbwa yapfuye koko, urumva? Ikorere. Wakikorera imbwa yapfuye koko, ariko Ikorere. Ikorere hasi. Ubwo wowe wakikorera imbwa yapfuye? Ikorere. Reka ubu se. Ikorere. None se ubwo koko urumva? Ikorere, gira vuba. Ubwo koko urumva imbwa yapfuye? Imbwa yapfuye nani se? Ikorere tugende, tugende, ihute, tugende. Reka tugende, ihute. Imbwa yapfuye wowe nani se? Urabibona biki? Imbwa yapfuye koko. Kusha, ziriya match ziteguye ute? Oya, ziriya match z'akarere, njye ndashaka kuzasohokera akarere mwana. Njye ndashaka kuzasohokera akarere. Akira, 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 akira. Njye ndashaka kuzasohokera akarere. Ziriya match z'akarere njye ngomba kuzitabira. Akira. Kamugorore. Njye ngomba kuzasohokera akarere. Ibi ngibi nabyo, reka. Ibintu Reka. by'amacenga urabizi nabyo ra. Eee, reka ibyo tuba ari byo tuvuga ahubwo, urumva? Noneho hari icyo ngo nabonye Cristiano atera. Dore ashyira ballon hano, agahita agira ibyo ngibyo. Nibyo nabonye Cristiano aba ari. Noneho njye mfite n'ukuntu nzana ballon nkahita ngira gutya, nkishyira hano ku gahumetso, ubundi nkajya nyikaragiraho kunywa, nkajya nyikaragiraho nizungurizaho. Sha wa muhungu, uri umumete, sha bazaguha agaciro rwose. Agaciro kara sha. Nari nakubwiye ibintu bitubayeho. Ni ibikize? Mu kanya tuziye ahantu turiye umuntu boro, tuzi ko ari boro ya danger, tuzi ko ari n'igifurata. Dusanga ni imbwa yapfuye, ariko uwo mugabo Imbwa yapfuye? Aradukubise. Imbwa yapfuye? Na mugenzi wanjye, maze sinzi ahantu amujyanye. Kumbe nicyo cyari cyagutije wanze kuza mu myitozo. Sevatirikanye nawe, mfata udusogisi n'ubundi boro ndayirase. Imbwa yapfuye? Ntabyo byihora wa muhungu, nawe byakubaho. Cyatwikoreye tizi. Badukore tiza, ariko mugenzi wanjye sinzi ko agaruka amahoro batamwishe. Mbese ko mu kiriya gisaza uri kukireba, reba igare gifite. Ahubwo njye Ko ari reka nkwereke umutwe, reka nkwereke umutwe. Ndi kubona dore ngiki kiriya kirayi. Noneho njyewe byihute nivunikisha use n'umwaka rifitiye, ubundi duhite tumurya ririya gare, sibyo? Umugambi ni wo rwose. Ni wo. Reka dukore vuba kuko uravunitse. Icara hasi, icara hasi. Navunitse, navunitse, ave. Noneho uri kubabara? Ay, navunitse, ave, ave, ave we, ave we, ave, ave, nicaye hano we. Dutabare, Ayiwe, dutabare. Ndavunitse, ayiwe. Dutabare muze, dutabare. Tuba turi mu myitozo, njya kumva ngaratsikiye, ahita avunika. None ushaka iki? Turashaka ko wamushyira kuri iri gare tukajya kwa muganga. Iyi ni ambulance. Tubabarire muze, mbabarire. Umva, bagende bagukandira amazi n'agatumba ngo Tubabarire. bagukande wagatumba. Ubu se urabona yagerayo gute? Nta ntware, nta ntware. Iyi ntabwo ari ambulance itwara abantu bavunitse. Ubundi se aha ni mu kibuga? Aha ni mu bikorwa bya leta. Shyiramo imugwe. Iyi ntabwo ari ambulance. Ngwino, yemeye, ngwino. Kamuzane muze, kamuzane. Ntabwo mbasha kugenda. Kamuzane muze, muze kamuzane. Se muze, ko mbona yanzira? Fata, fata, ayiwe, ayiwe, ayiwe. Mbona cya gisaza cyigendeye se? Ndavunitse. Ubwo se turagerayo ute? Sibyo, ndi kubona wowe uri kuzanamo ubusazi, ngira ngo ni amafaranga uba ushaka. Njye sinibaza ukuntu umuntu akunanira abona undi yavunitse hano. Kugira ngo ikiraho giparitse. Sasa rero noneho reka nze nkwereke uburyo tukirya igare, umenye kigiye Reka nze ndebe ko nawe ibyawe bikora. Umenye kigiye, dore kigiye mu rutoki kuno. Reka nze nkwereke uburyo twirira igare. Turarijyana, turarijyana rwose. Uze bana banjye mbahe ibanga, mbahe ibanga ry'ubuzima. Iryo banga rya gihanga. Saha se ndisize saha ngaha se ibigare ryawe. Reka ndebe ko ryaba riri no mu mufuka. Ubu se saha ngaha ndisize saha se? Reka ndebe no mu mufuka w'inyuma. None se ibigare by'ibi, ibigare ryaba rigiye? Dore naha ipine yari iparitse aha, ndisize ndiryamishije aha. Ubu iby'ibi bisigaye bigenda n'amaguru. Saha se baba we? Reka ndebe no mu w'imbere. Baba we, naha rwose, naha ryari riri. Naha, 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 naha. Saha, saha, naha, naha ngaha. Ubaye iki wa mugabo? Ndakubaza, ubaye iki? Nsize igare aha, ngiye hano hepfo mu murimo wanjye kureba uko imyaka imeze, nanone ndagarutse ndaribura. None se igare risize aha ngaha, uri kurihigira muri ibi byatsi? None igare ryawe riri muri ibi byatsi? Ubuse riri mu mufuka. Urisize hano none aha ngaha, urisize hano none aha ngaha, none aha ngaha. Hasi ndasize ngaha. Reka nkubaze wa mugabo, none se urisize aha ngaha ugiye gukora iki? Njye rero ndisize aha ngaha, ndisize ndirambitse aha ngaha, ngiye hano mu murima hano gato kwisayidira. Kwisayidira? Ibyo ngibyo ntibyangiza ibidukikije? Kubera iki wajya kwangiza ibidukikije ugasiga igare aha ngaha? Si mu murima wanjye se? Yumvira uyu mugabo, ibi navuga yarabivuze. Ni agafumbire nayo igiye kwitangira kuko ari Ugasiga igare ngo Ukagenda. None se igare wabona mu ibyatsi byawe ririmo? Basi se riri mu mufuka. Mutagira ubwenge, ukuntu mutagira ubwenge. Ariko be urabizi, ntabwo babiduye birukanka bafite igare. Bafite n'igare. Birukanka. Icyo birukanka bya dani. Banyuze he? Hariya. Banyuze hariya. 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 Urabona uriya mugabo wiruka kuriya, afata bariya bagabo duhuye nabo biruka kuriya. Oya, ahubwo noneho n'ukuntu ari kwirukanka njye ndabona bishekeje, ariko ariko bisi birababaje. Abandi turi gushaka tuzakora umuganda, nabo bari kwangiza ibidukikije, ngo basize amagare, ngo bagiye ngo kongera ifumbire. Ahubwo njye mbona yanataye n'ubwenge. None ejo bundi mperutse guhura n'abandi bagabo bafite imbwa mu ikarito, ndabakubita, umwe ndamufata ndamujyana. Ntemba numiye buriya mubona bari ari abantu koko bangiza ibidukikije koko. Kuvugisha ukuri, nta ibibazo kiriya uyu n'umugabo arasakira igare hano mu byatsi ngo yabuze igare. Biriya ntabwo ari Oya, ubundi se ngaho rero muri ano mashyamba. Igare ubundi ibyo by'ubungubu hari ubwenge bigira aracece. Ahubwo se yajya kurishyira hano hantu? Arifashe ari Oya, noneho ni mu ishyamba, ibirara biba bitambuka. Reka mbabwire ukuri. Yaragenda, ndabona pe ubonye ukuntu yirukanka atambanye amaguru gutya, yaba yabafata bigiye kure badukiyeho bimwe. Iriya ni ibisambo rwose bigira, ariko nawe yaragiye kwangiza. Twigendere uko banyura mu ishyamba. Uze bana banjye. Ko sha wumva ko wanjye, sha wumva ko wanjye mwere ugamisha. Ndatwarira ipine. Ba witonze, ba witonze, ba witonze twumve. Urumva umunyenga urimo, harimo umunyenga mwinshi cyane. Iri gare ni iri ngiri bundi, ni iri ngiri. Sasa rero ikintu kigiye gukurikiraho ni ikintu kimwe. Buri gare ndajya kurigurisha, ndazana tugabane. Ujya kurigurisha? Ndajya kurigurisha, ndazana tugabane. Rifite umunyenga. Ukumva ko ntariguha? Ibiboko, amajaki ndabona akiri mazima. Ntabyo, byihorera sha. Reka iri gare rero. Iri gare niryo urigurisha? Iri gare ni njye urigurisha. Si waje uririho se? Kuba naje ndi hose bivuze ko natarigurisha? Jya ugurisha. Ubundi Kuko se nawe ni waje gare njye uritwaye. nawe ninde wanariteruye? Ni njyewe cyangwa ni wowe? Ninde se? Ari njye nawe, ninde Reka rino gare wagucunga? ni njyewe urigurisha. Baba we. Nkuko uhita cyanda kuzibura wowe wakagabo, iri gare rigomba kujya kuri Ari njye ujwibura? Njye nkarara kugenda n'amafaranga. Njye wajwibura? Eh, urashaka se kwigira umusore? Reka turirambike noneho njwibure sha. Ushaka se kwigira umusore? Ushaka kuzibura wowe wakigwa? Bawitonze, wakuranyicisha, dore ngicyo cyaje. Erega utumye kiriya gisaza kiza, reba utumye kiza. Ndabafashe. Ndabafashe, ufashe. Ndabafashe. Fata ririya gare ugende, ufashe ndi. Ndabafashe, ndaritwara gute? Yamfashe, ndabafashe. Icara hasi. Ndekura musenze, ndekura. Njye ntabwo nari ndimo. Ufashe ndi, ugende ufate ririya gare wowe urya. Ufashe ndi wa musenze. Cyari ugende, cyari ugende. Ntabwo uragenda, ntabwo uragenda, ntabwo uragenda wowe. Kwijyana ishari ryo kabiri kwijyana winsiga. Umenye bankubitaga ibisura. Igare ryanjye, igare ryanjye we, igare ryanjye! Ese igare byagenze bite? Igare ryanjye barankubise, igare ryanjye bararijyanye. Ese Igare ryanjye. Igare bari kubigenze bite? Oh, barankubise bararijyana. Barakuze bararijyana? Yego. Ariko urugomo rusigara rubaho koko. Ufite ikibazo, iki kibazo nicyo kujyana. Mbega urugomo, mana we! Ihangane, ihangane, uraribona. Kuri iyi si heza, ahantu ni heza cyane rwose. Nawe umbwire niba wahishimiye, wahishimiye se? Cyane, nahishimiye. Niyo mpamvu navuga ati ngiye rwose, uko byagenda kose nagutera n'igiti kiriho amafaranga, uko bimeze nta kintu ngiye ntazaguha rwose, buri kintu cyose ngiye nahishimiye rwose, niko bimeze. Nahishimiye ahantu rwose ni heza cyane, ahubwo wagasomaho ukumva ukuntu kameze. Aka kaba gakoze neza cyane aka ngaka. Bwira ati wowe fungura unywe, ngewe sindi nka za mbwa zari zirirwa ziba amagare zitagira amafaranga, si byose niko biba bimeze rwose. Aha ngaha niho hantu heza cyane umuntu asohokera akishimana n'umukunzi we, niko biba bimeze rwose, ubundi niko bimeze. Cyane bébé sha, ahantu ni ukuri nahishimisha, nahishimiye cyane kabisa. Kivu aha ni habaho ngewe muri iyi si ngewe ntakujyana, yaba muri Amerika nakujyanayo, yaba ku Gisenyi nakujyanayo, yewe yaba no mu ntara hirya hose nakujyanayo, niko biba bimeze. Ngewe ndi mu kiri no barandi bébé, noneho ubu ngubu dushatse twajyana no mu rugo rwose, ubu ngewe rwose nta kibazo, ngewe wakwisanzura tukajyana. Rwose waba unjyana hehe ko abahungu Ngo nkujyana hehe? Mu rugo nyine, mu rugo tukajya kugira nyine kwa kundi kugira. Aya sha, abahungu b'iki gihe, abahungu bose b'i Kigali ni ukuza mutubeshya beshya gusa. Tubabeshye gute se ko tuba twashoye ibishoro byacu? Gusa rero ibintu byose ngewe mba nakuguriye, ni gute bambwira ngo twajyana mu rugo? Aho mbwira ukuntu byagenda, numva bishoboka se? Ntabwo byashoboka. Turajyana mu rugo pe. None se ubu uri kunshukisha tuno dufata twawe? Akira, jyana na fata zawe, ndigendera. Ureba fata gusa, ngegera gusa kingurisha fata cyane kikanga ko tujyana mu rugo, cyane ndazihohomera. Ndazihomera niyenda genda. Iryo banga rya gihanga.